twabayeho mu buzima bubi bugoye, umuntu atavugira aha muri iri teraniro. Nakuze rero numva abo bana batazakura, mbona bazaba udushwinini, ariko Imana ishimwe, Imana ifite ibere, Imana ironsa, Imana ifite intungamubiri izikurera. Ndayishimiye muri iri teraniro ko yabareze, abo bana barakuze, ni abasore. Iyo mbareba mbona imirimo y'Imana, mbona Imana bundi bushya. Yanshoboje kwiga, ntabwo byari byoroshye, numvaga nziga nkarera bene mama, ntabwo nateganyaga gushaka, kuko numvaga nta muryango natumira, nta n'uwankorera ubukwe. Imana ariko ikanyemeza, ikajya imbwira. Ndabyibuka niga muri secondaire nko mu wa kabiri, Imana yaraje iransanga ndi gusenga muri toilette. Twigaga mu kibikira, tutemererwa gusenga nyine bigaragara. Twakoraga amazamu tugasengera muri toilette, kandi ucecetse nta urusaku. Aho hantu Imana ivugana nanjye, nta buhanuzi, nta bindi, ivugana nanjye imbwira yuko umugisha wanjye uri mu rugo, imbwira ko zanyubakira. Mbese njye nta muhungu nkunda, nta n'urugo ngusaba, mu bintu ngusaba Imana ni uguzampa amafaranga nkarera bene mama, kandi numva nyuzwe gutahira abandi ubukwe bose. Icyo sinzakikurenganyiza. Ariko imigambi y'Imana yari myinshi kuri njyewe. Ndashima Imana mu rugendo rwo gukira no komoka, kuko aho twari duteganye twatekereza komorerwa si uwo twomorewe. Ariko ndashima Imana yampaye umuryango, yampaye urugo, nazanye n'umutware wanjye, nawe nahaguruke mu murebe. Imana yaramushoboje, Imana ikuba umugisha yicarire. Imana yaramushoboje urugendo rukomeye kurera abo bana. Ndabyibuka ko mu bitwikururwa baza kuntwikurura bazanyemo b'abana njya gushaka. Rero njye twaragendanye ijoro rimwe narayiwe mu byitwa urugo rwanjye, n'abo bana twari kumwe. Mu by'ukuri bumvaga ko bo bansenyeye ntarahagera, ariko wari umugambi w'Imana, kuko uriya mutware yari yarabyemeye ko azabarera, atazabana atabarera, kandi tubana. Yari yarabubakiye annexe bazabamo. Rero iryo joro ndabyibuka kwa mabukwe baraye bateka bazana ibiryo, kuko abana bari bana bakingiranye ntibatashye ubukwe bwanjye. Kandi urumva mu bukwe sinari nemerewe no kubaza ngo bari hehe, ariko arabakira. Kugeza uyu munsi wa none yababereye umubyeyi, mbona atari nk'abaramube, yabafashe nk'abana be, kuko twese yaratureze, nanjye nari umwana muto cyane, nubwo nari nariyongereye imyaka, ariko nashatse mfite 19. Urumva rero nari umwana. Araturera, ibyo byose aratumanajinga hamwe n'umwuka wera ujya uyobora abantu. Nta masenge nari mfite, nta mama wacu, basigaranye na marume wacu umwe. Itorero rya ADEPR mu Rwanda ryongeye kuduha umwanya, kudutekerezaho. Bamwe mu bakristo bagize ibikomere bikomeye byo kubura ababyeyi mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Turabashimiye kuko itorero riri mu murongo mwiza wo gucurukura ibintu, wo kumva ibintu. Hari igihe tutabonaga uyu mwanya, hari igihe bitashobokaga, ariko turabashimiye tubikuye ku mutima. Mwe mugera kure aho tutagera, muzabituvuganire yuko tubashimiye. Yesu abahe umugisha. Kanivuge yitwa Nibyo Byiza Esther, umukristo nk'uko babibabwiye wo muri paruwasi yahoze ari ya Rwampara, ubu turi muri paruwasi ya Gatenga. Umuririmbyi muri korali Jehova Jire, bashobora kuba hari abamenye Yesu abahe umugisha. Nk'uko nabibabwiye rero, navutse mu muryango w'abana batanu na papa na mama. Twari Jenoside yabaye dutuye mu Cyahafi, ni muri uyu mujyi wa Kigali. Twari abakristo, twasengeraga mu gakinjiro. Papa wanjye yari umuririmbyi muri Hoziana, mama nawe yari umuririmbyi muri korali y'ababyeyi. Twari umuryango mwiza ukunda gusenga, guterana, haba mu buzima busanzwe. Papa nawe ntago twarano bakene cyane, kuko papa wanjye yakoraga muri ministeri cyahoze kitwa Minitrape, ubu ni Minefra. Mu by'ukuri Imana yari yaratugiriye neza, ishimwe. Kuko rero mu byumva mu mateka, wumvaga turi Abanyarwanda, nta bintu byinshi nari nzi. Ndabyibuka ko no mu ishuri baduhagurutsaga, nayoberwaga aho mpaguruka, kuko nari mfite imyaka 10. 94 nari ndi mu mwaka wa 4 primaire.
ntabwo rero nari nzi ibintu by'amoko sinari nzi iyo biva n'iyo bigana niyo nabibazaga iwacu barambwira ngo tuzajya kubikuvugira ku ishuri bikarangira gutyo jenoside rero yarabaye ku itariki zirindwi twari muri vacance itegura igihe cya pasika nuko tubona nyine ibintu birahindutse tubona kumva twari dutuye twabaga tureba ku Kimisagara ku muhanda wa kaburimbo tubona imodoka abantu bambaye amashara ibisi bavuza amafirimbi ibintu bikomeye ntabwo cyari igihe cyiza ariko twarasengaga papa akaduhumuriza twabana nta kintu twamenyaga njye wari mukuru ariko nta bintu byinshi nari nzi gusa ndibuka ko hagati hashize nk'iminsi itatine mama yagiraga impano y'ubuhanuzi yo kwerekwa yabwiye papa ari nko kumugoroba tumaze kurya kunywa umwana bayandurura umva ninjye wari mukuru ni nanjye wari umukobwa nkurikirwa n'abahungu batatu n'akandi kana gatoya kari kari kwibere k'agakobwa numva mama abwiye papa ngo papeste ngo uziko tuzataha tunabonye tuzataha tutwezwe agato na kanini ati turabageni turabagenzi tuzataha ariko ntabwo nari nzi aho bazataha hariho sinari nzi ibyo bintu yarabwiye nyine umwumva mbyumva gutyo ubu nibwo nsobanukirwa icyo yamubwiye amubwira inzozi yarose ukuntu yabonye akantu k'umugozi kaza karamutwara karamujyana ngo aramubwira ngo aheza ni mu ijuru mama nawe ngo ahita aririmba indirimbo ya 69 mu gakiza ivuga ngo igihugu kiza kiradutegereje mu ijuru nawe ngo ayirangije ngo nawe aragenda ati nibyo nabonye ati rero turi abageni koko ntibyatinze iminota ni mikeya ndacagagura uyu munsi turi tariki 11 ndabyibuka ko papa yapfuye kuri 14 mama apfa kuri 15 nta minsi itatu ibyo ngiye kuvuga nta minsi itatu yashize ngo batahe nk'uko nyine babibonye ni njye wari mukuru rero ntabwo abantu bakuru basohokaga ngo bajye guhaha twari tukiri umuryango mwiza karitsiye nziza aho mu cya hafi abantu bari bakibasha guhishanya bameze nk'abakoze resistance bataratangira ibintu byo kwicana bigitangira ubwo rero bafataga nk'umumama udahigwa agafata abana bo mu makaritsiye bakeya bakajya guhahira ingo zabo nanjye rero nagiye muri icyo cyiciro njya guhahira nyine mu rugo turazinduka cyane kuko amabariyeri batangiraga kuyashyiraho nko mu masaha ya saa mbiri twarazinduka nka saa kumi n'imwe ku buryo mu masaha 12 n'igice tuba twavuye mu muhanda turagenda turahashye mpashye kawunga n'ibishyimbo twahaga nyine ibintu bizamara iminsi ndabyibuka rero tuzamutse impamvu mvuze uyu munsi wa 11 ni umunsi nabonye nk'imana bikomeye yarumva mu mateka yo mvuga ubuhamya nta bisimbuka kandi nshimiye imana ko byanguyeho uyu munsi ari nawo wa 11 nagombye kuba naribagiranye ariko imana yahagararanye nanjye ubwo rero turi kuzamuka tugeze la fresheri murabona hahoze gereza uriya muhanda ujya ku muhima n'undi ukomeza ujya cya hafi hari bariyeri mbi ikomeye ubundi bazikoreshaga ibiti ariko uwo munsi twasanze bakoresheje abantu ari imitwe y'abantu bari gukubita ubona ibintu bitaruka by'imyeru mama narabimubwiye arambwira ngo ni ubwonko ntabwo nari nzi umuntu wapfuye uko aba ameze uwo mumama rero yabuze management yabuze uburyo adufata abana twese twirwa imishwaro kandi twari tuzi umuhanda munini nyine uriya w'amabuye igihe wari uw'ibitaka ntabwo nzi uko byagenze numvishije ijwi rimbwira ngo subira inyuma umanuke mu rutoki kuko nsubiye inyuma mbona urutoki ndumanukamo nshaka umuntu ari kumbwiye ndamubura ariko iryo jwi rikajya rigenda rinyobora rimbwira manuka tambika aho munsi y'izo ngo mbona ndiro tuvuye ngeze wa muhanda wa Kimisagara Maison de Jeune twa dutuye inyuma y'urusengero rwo mu cyahafi kandi niho twacaga tujya ku ishuri ibyo bintu byabaye nko mu masaha moya ariko nageze mu rugo nka saa yine kubera uko kuhobagira ahantu ntazi inzira z'ibiturage ngeze rero muri wa muhanda rya jwi numva ryacecetse wa mugabo wamvugishaga numva aracecetse noneho ndagenda ngera mu rugo nageze mu rugo nsanga bihanaguye bazi ko byarangiye wa mumama ari kugenda asaba imbabazi buri rugo yakuyemo umwana ababwira ibyabaye nasanze nyine bihanaguye bazi ko byarangiye nanjye banyishe ariko imana yahagararanye nanjye interamwe zakomeje nyine ziyokipa abantu bakuru twebwe abantu uko dukwiriye imishwaro ntibatwirukankaho icyo ndagishimira imana ko uwo munsi imana yandinze urupfu rukomeye
ntabwo rero nari nzi ko ari Imana yamvugishije. Nageze mu rugo ndabibabwira, mbwira mama uko byagenze, arambwira ati mwana wanjye umaze iminsi usenga ngo Imana izakuvugisha, izakuzuza umwuka wera ivugane nawe. Ati Imana yavuganye nawe. Numva ndishimye bikomeye ko Imana yamvugishije ntabanje gukora amasengesho y'iminsi myinshi tutaragera no ku munsi wa Pentecote. Nari nzi ko nyine abantu buzura umwuka wera kuri Pentecote, ari umwana nyine mu nyumve. Numva nejejwe nuko Imana ivuganye nanjye, bishimira Imana. Nta minsi rero yashize nkuko nyine babibonye, nyine ni nako byagenze. Hari kuwa kane kuri 14 haza igitero, haza abantu bo muri karitsiye ya papa, batabagabo bose bagomba kujya ku irondo. Papa baramutwara tugira ngo nyine agiye ku irondo nkuko batubwiye, ariko bamutsinze kuri ahahoze ari secteur ya Cyahafi. Papa barapfuye mu gitondo, nyine bavuye ku irondo barazabwira mama ati papa Esther byarangiye, bamwishe mwako gahuge. Twibaza uko bigenze, mbona mama nyine arasuherewe, nawe nta bumaze gucya nka saa 3 saa 4 haza igitero kiri kuvuga ngo turi gukora isuku muri Cyahafi, mutwereka w'inyenzi n'inzoka ziri tuzice. Ntabwo nari nzi ko abantu ari inyenzi, sinari nzi ko abantu ari inzoka. Nabonye natangajwe no kubona mama bamufashe ati tugende. Mama yitanya ku mwana wa mwana mutoya yonsaga witwaga Eva, aramunyaka kamuheke mujyane. Amaze kumujisha neza, interamwe zitaziza ziramubwira ngo uko zari no gusahura zitwara ibintu byo muri salo niki. Baramubwira ngo ntabwo igihe cy'abana cyari cyagera ngo shyira hasi umwana. Ndabyibuka nagize discussion ntoya n'interamwe, nta kintu nari nzi. Si umwana murabura kumuha mama ufite ibere, njye muramusigira ngo bigende gute. Interamwe ziranyirukankana zishaka kunkubita, ndiruka kuko urumva muri karitsiye z'i Kigali amazu aba yegeranye, mpita ninjira mu rugo rw'umuturanyi njya munsi gitanda, nteramwe inkubita ikibatiri cy'umuhoro ku kaguru. Ariko Imana ishimwe, aha nkubise ni hahandi hatatyaye, kandi imihoro rwose yarabengeranaga. Iyo ikubita hahandi umva afite ubumuga bw'amaguru, ariko Imana ishimwe ko yahagazeho. Yari bizi ko igihe nk'iki uyu mwaka zahagaranga ku maguru yanjye yombi, Imana ishimwe. Rero muri icyo gihunga gikomeye gutyo, muri ibyo bibazo, aho ubwenge bwagarukiye kuko nahise ngira ihungabana, narabyutse ndabaduka nsanga ka kana nyine aho nagateretse aho hasi kari aho muri salo, kuri salo ku ibaraza. Musaza banjye bo batorongeye bagiye, ntabwo byari byoroshye. Mpeka wa mwana njya gushaka rero basaza banjye aho bari, nabo ndababona numva biranyobeye, nibaza icyo turi bukore. Ndabyibukana numvishije ntongeye gusaba ya Mana yavuganye nanjye cya gihe ngo inyobore imbwire icyo gukora kuko ntazi icyo ndi bukore. Nafashe abana mfata umusambi gushyira hanze, mfata igitabo cy'indirimbo na Bibiliya, nari nzi ko Imana ngo ivugira mu ijambo ryayo ivugisha abantu. Mu by'ukuri nyisaba nyisenga ntabwo nongeye kumva ryaje, ahubwo niyumvishijemo gufata Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo turirimba indirimbo papa yakundaga kuturirimbira, ivuga ngo niba ugeze mu magorwa wizere iri mu gakiza, Imana izabitunganya niba wizeye. Turayiririmbana n'abana. Ubwo urumva agenda nifite imyaka 10 nkurikirwa n'ufite 7 n'undi w'5 n'akandi k'2, ariko ubu yarakoze n'umugabo yanahaguruka twazanye. Imana iriho. Uyu niwe wari ufite imyaka 2, Imana ishimwe ko yamukujije. Ubwo turaririmbye turasenze, ariko nkaya numva Imana biragenda gute, gusa turarara muri inzu twenyine. Byari ibintu bikomeye, ariko numva byajwi rinyongoreye gusoma ijambo ry'Imana, mbumbura Bibiliya bimwe nyine dukora by'amano bya forufe. Mbona ijambo riri muri Zaburi 125 bivuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa, nk'uko imisozi igose Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu. Umva Imana nkaya numva ryajwi noneho ryimukiye mu mutima, nkaya numva riri kumbwira ko rizaturinda. Bene Data nkiri aha, Imana ntabwo ijya iduha detaye z'ibintu byose. Hari igihe ikubwira agace gato, wenda ikakubwira n'uko ibintu bizarangira, ariko hari igihe iguhisha hagati. Ntabwo nari nzi uko bizagenda, njye nishyizemo nyine kubwo Imana izaturinda. Ndicara unshyushya ibiryo byari byaraye turarya, nyine ntegereza igikurikira. Ariko Imana ihita yohereza umupapa mu bo basenganaga na papa twari duturanye, araza aradufata. Urumva amakuru ahita acicikana y'ikibaye muri karitsiye, bahita baza baradutwara batujyana iwabo,
ntabwo twaraye twenyine Imana ishimwe n'icyo ngicyo nacyo nagishimiye Imana ko ntabwo nari nzi igikurikira turaharaye turahabaye barabimenya kuko interahamwe zari zaje gutwara iwacu zaje kumenya makuru ko abana bahari uwo mupapa amenya ko rero umutekano w'abana b'abahungu utari mwiza muri karitsiye atwara abo basaza banjye bari bakuru bankurikiraga abajyana mu gakinjiro kuri ADPR njyewe mpasigarana na wa mwana Eva murumuna wanjye n'uriya David yitwa Nisingizwe David nuko naho nta minsi twahabaye kurumva ntabwo byari byoroshya umwana yararagarira uri ahamagara mama ntabere nari nta kintu nari mfite nta mata nta kintu nakimwe ariko muri urwo rugo bari bafite umwana wenda kungana n'uwacu ndabyibuka ko bakoze ikintu cyiza hari interamwe zazaga umuduha abantu bari hano turabizi ko muhisha abantu uwo mu mama ntago nzi uko yabigenzaga yari yaranjaga gasohora umwana warira ati umwana wanjye urwaye nta muntu n'ukuri duhishanga byarahabaye nyine tubaho hantu muri ubwo buryo bitoroshye umupapa aratubwira ati rero mwabana mwa kugira ngo bazabanyukire mu maso byiza bazabice ntareba namwereka mbajyane mu gakinjiro mu by'ukuri mu gakinjiro no mu cyahafi ntabwo ari ahantu kuri ariko twakoze urugendo rurerure rw'ibizigu muri za ruhurura mu byatsi mu bihuru kuko inzira nyabagendwa ntabwo yari yemewe kunyuramo bari kumubaza ibyabo bana shoreye bikaba ibindi bibazo ndabyibuka twarazamutse tugeze nihuse tugeze ruguru ku muhanda kuri kaburimbo ubwo twazamutse mu ibarizo muri ziya ruhurura irebana n'ibarizo baba bahazi barahita bahumva twasanga bariyeri mbi ikomeye hari umuntu umunteramwe yambaye swime ifite inkota ubuhiraho ubwoko bwose bw'ibintu bicishaga ndabyibuka aho hantu navuze ibintu ntazi ariko numva ndi kubwira Imana ndayibwira nti Imana nunyiza ahantu nkabona ndahatambutse nkabona tubayeho Imana nzagukorera numvaga ari nko kwigura ariko sinari nzi ibyo mvuga Imana rero irumva aho hantu yaradutabaye hahita haza abantu bavuye gusahura barwanira bahugira mu kugabagabana ibintu bavuye gusahura twe tuba tunyuzeho turambutse tuba twinjiye mu gakinjiro usanza abasaza banjye hari n'abandi bantu benshi n'abandi bari imbyo muri Hosea n'abari barahungiye n'abandi ba Kristo batubonye nyine bararira urumva byari ibintu bikomeye ariko bamfasha uwo mwana abari afite igikoma bakampa naho rero nta minsi twahamaze kuko hari abantu bakuru ntabana bahari ubuzima rero bw'abana cyari ikibazo havamo abapasiteri beza nsabira umugisha witwa Matthias we aracyariho nundi mu pasteri yaratashye nibuka izina rye ariko ni mu pasteri batangije ivuga kayihura bajya inama yo kudutwara bakatujyana muri Orferina aho ku Gitega hari Orferina yahabaga ati wenda aba bana bashobora kuzabafasha ku buryo bwiza abo bapasiteri rero Matthias yaraje na wa mupapa w'umucyahafi twa Getsiene na waraza hamwe n'undi mukobwa uririmba muri Hosiana witwa Nsira baradutwara batujyana muri Orferina yabaga ku Gitega munsi ya CH urenze kuri Pagatoya tuhageze rero mbere y'uko tuhagera nabwo twahuye n'indi bariyeri ikomeye kurepa bumva bagendaga rero bigabagabanya ibice batanga ibyangombwa natwe tunyuraho yari inzira mbigoye irimo torture nyinshi ariko Imana iraturinda muri uwo muhanda ntihagira umuntu ugira icyo atubaza tugeze muri Orferina umuzungu wareraga abo bana ubundi yareraga abana iwabo bishwe na sida ariko jenoside ibaye afata n'abana ba jenoside dusanga rero haruzuye nta hantu ho kuba ati rero murasubirayo nta hantu nashyira aba bana ndabyibuka ko uwo mwana yarariraga urumva yari afite n'inzara arebye ukuntu umwana arira atugirira impuhwe yikura igitanda cye agishyira muri saro tukajya turyama muri saro Imana imuhe umugisha nubwo yagiye ariko ndabizi ko imirimo myiza yakoze yaratashye yarapfuye yitwaga Jean Marc Veteri ndabizi ko Imana izamuha ubugingo buhoraho kuko yarabukoreye yakoze ibintu bikomeye umuzungu yaturwanyeho abo bantu naho nta minsi twahamaze byari ibintu bibi baje kubatera akati ushaka ko twaturanye n'urugo rw'interahamwe birayo babigwa iwacu baradutwara batujyana kuba muri Saint Michel urugendo rwo kuvana none mu Gitega tujya Saint Michel ibyo ni indi torture ikomeye kuko interahamwe zatubwiraga umunsi tuzapfiraho atabana bo kwa muzungu twarababariye ariko ntabwo muzarenza itariki ebyiri tugomba kuzashyingura umubyeyi
mwebwe muzorosa umubyeyi batubwiraga amagambo menshi wibaze nko guhera kwa gatanu kugeza mu kwa karindwi warategujwe urupfu utegurwa umunsi wo kuzapfiraho wapfaga mbere y'uko uzapfa twari twarapfuye pe twahoraga twiyeza twumva nyine nta bindi aho hantu naho rero semisheri ntitwahagiye ubuzima bwiza kuko abazungu baje kugira aho bose bo mu gihugu bari bahari baragenda baza gutwara wa muzungu dufata amapantaro abandi bafata amashati turarira umuzungu abirebye aravanga ntago yasiga abana imana yazabimuhora ati mwe mugende abazungu baragenda kandi niho batugemuriraga niho bazanaga ibitunga abo bana tutangira kubaho ubuzima bubi ugoye nihuse rero muri bwa buzima bubi bugoye cyane ko n'uwo mwana yari mutoya yaje kumfiraho sinabimenya yishwe n'inzara nirirwa muhetse umunsi wose naramukundaga cyane nsubiye inyuma nari mfite igikomere cy'uko iwacu nta bandi bakobwa babyaye nahoraga mbaza mu mpamvu atabyara abakobwa akambwira ngo imana niyitanga ibitsina byombi ariko ku myaka yanjye ntabwo nabyumvaga ko numvaga aho navuye hagomba kuva n'undi mukobwa uwo mwana yaje ari igisubizo twaramukundaga kintu mama yamukoreraga ni ukumwonsa ibindi ninjye na papa twabikoraga numvaga venire yanjye ibintu byose biri kuri uwo mwana ariko Yesu nyine ateye ukwe akora uko ashaka yashimye kumutwara gutyo umwana apfiraho ndamurarana babimbwiye nanga kubyemera nti Eva arasinziriye ntabwo yapfuye ndamurarana ijoro ryose numvaga mu bushobozi Imana ifite iri mu muzure kuko numvaga nta mvune Imana ifite kuri uwo mwana ntiyirirwa ihetse kuva mu kwa kane iwacu bamara gupfa nirirwaga muhetse nkamuraza ku gituza iyo namushyiraga hasi yarariraga cyane ubwo nabo turyamanye ntibaba bagisinziriye kubera ukuntu namukundaga izo mvune zose sinazumvaga nkamushyira ku gituza nibaza izo mvune zose navunitse ndabyibuka ko nabwiye Imana nabi aho hantu nateye Imana icyizere ngira Imana nturi mubi ubugome bwa burinzi ubw'intera hamwe yaramwe wenda zo ziraza zikata zinakwica bikagiye ariko wowe uri kutwica gake gacyo tubabaza cyane uyu mwana mu ijuru ronsa mu ijuru uraruhetse mu ijuru iki ku buryo umwana utamurinze ntabwo nabyakiriye urashobora kugonga ubwo nuko tutari tubizi ariko nagize ihungabana ribi numva nanze Imana ndavuga buri mubi watubwiye kuzaturinda ntabwo nari nzi ko umwana agenda aho rero reka mpatambuke Jenoside yanapfuye Jenoside yenda kurangira rwose ari nko mu mpera z'ukwa gatandatu ubwo rero turi aho dutegereje ko wa munsi wo kuri tariki ebyiri baduhaye dupfa interahamwe zihutiye kwiruka zijya gusahura amafaranga muri beneri zibura umwanya wo kuza kutwica kuko inkotanyi zari zasumirije zitwegereye rero inkotanyi ntabwo twari tuzizi urumva twari abana kereka abantu bakuru twabanaga bo mu rufi no kwa gisimba niba hari bari babizi kuko bo nabo badutinyiye kujya kuzireba zaje ziva ngo mukuru abana mu myobo ko twihishe ariko twari bari batubwiye yuko inkotanyi ari ibisimba nyine ari ibisimba kuko ni igisimba aricyo kije gukurokora kandi kivuga ikinyarwanda ntabwo byari bisanzwe ideoloji ni ikintu kibi twari tuzi nyine ibyo batubwiye mu makuru ariko twasanze ari abantu twabakoraho Imana ishimwe yakoresheje inkotanyi zikadukiza ziraza zidukura aho hantu zidukura muri iyo myobo twari twihishemo badukura aho hantu reba tujyana muri Ecole Francaise urumva umuzungu yari umufaransa yidekaraye nyine nk'umufaransa aje mu Rwanda ariko nationalite yiwe yari umuyahudi baba tujyanye rero muri Ecole Francaise naho turahabaye ubuzima bubi bugoye nibaza ukuntu tuzabaho ubuzima bwose ntagira umuvandimwe w'umukobwa nkibaza ukuntu tuzabaho ahantu hose nta famiye kuko iyi miryango ya World Vision n'indi miryango itandukanye yagendaga ijya aho ku mavuko y'iwacu papa yavukaga i Cyangugu mama yavukaga ku Kibuye bose barashakisha babura umuryango ntangira kwigunga kuko Imana ari mbi ndabyibuka rigenderaga nicara muri rakorosi ryo kuri Ecole Francaise nkabwira Imana ngwino unyice nanjye unyice numva ari nk'imodoka iribuza yahoreye muri rakorosi nanjye ikantwara ariko nkabona abantu badufungiyeho amaferi baraje badukuyemo ati tumwe twatwara two muri oru baratujyana akadusubiza nyine nkagiye naseka Imana ntibuze ubu wananiwe nanjye kunyica ninumva wadukumbanya ko nta kiza cyo kubaho nta kizere twari dufite rero cy'ubuzima mu magambo make
reka mpine kuko amasaha ni makeya aho hano twahakuriye ibikomere byinshi tagirira imana icyizere kutagira icyera abantu kuko abo twumva batugirire neza nibo baduhemukiye twahav nahakuye ngiye ibikomere bikomeye ariko ndireka mbashimira imana mu magambo make uko imana urugendo rwo gukira kwanje imana yagiye inyomora byari bigoye nge nta muntu wari kumbwiriza kuko ibintu byose nari narabiherereje ku mana nuwambira nari umwana ukunda kuririmba muri orfe nari ngiye utanga amakora sindirimba utera ibintu byose ariko naracecetse mba mubi nkanye numva ndashaka gukorera akantu kabimana nawe ahantu iri mu ijuru yumve ko yatubabaje rero imana iteye ubwoba niyo yangaruye sinzi ukuntu rimwe twari turi gutembera mu mujyi nabana niba barabonaga ukuntu nabaye ariko bari bakuru barandutaga ngiye kora mbona batwinjiye mu rusengero mu by'ukuri sinifuzaga ahantu hari abantu bigeze kumenya numvaga n'abahantu batanzi bataza ubuzima bwanjye batazambaza ngo basaza bawe bameze bate batazambaza ngo byagenze gute urumva rero mu gakinjiro hose nari kutinyuka kuhijyana ngiyewe ni gusa cyambayeho nabonye nyine abana tujyana sinamenye baducishije mu batista bona twinjiye mu rusengero rwo mu gakinjiro hari ku cyumweru ndabyibuka nahagaze mu marembo kandi inyuma hari abantu benshi ntari ubona uko nsubira inyuma nagari ubwenge mbona ya magambo yari yanditse kuri ku nkuta zari zihari hari imbaho zivuga ngo umuriro wa Pentecote uhore waka ku gicaniro numva ahantu ndahazi numva aho hantu narahabaye nshaka uburyo nsohoka birananira buri kintu nkora usanga rero hari umuzungu waje kubwiriza ubwo nahoziya namba ndayibonye n'ububambonye bagiye kumbaza ibibazo pese ntago twari dufite ibikomere byinshi ariko imana ishimwe ibyo bintu byose imana yagiye byomora uwo munsi nibwo imana yansanze nicaye aho hantu irongera irambwira ngo este nuko ujye umbwira ko ndi mubi ngo birashoboka ko nagutwariye ababyeyi ukababara kuko nkaba ndi mubi nk'uko ubivuga ariko se wowe ubona uri mwiza ubona uri mwiza buriya ibintu ukora ni byiza ku buryo uzongera ugasubirana n'ababyeyi wawe ukababona mu ijuru wowe wumva uri mwiza ntangira kugirana urubanza n'ikiganiro mu mutima ariko nyibwira ukuntu ngende mwiza nta kibazo nta muntu negeze mpemukira nta kintu kibi nakoze nkuko Imana ibintu byose ikora ari bibi uwo mwigisha rero yari umuzungu yaje afite ubutumwa buvuga ngo umunyarwanda utababarira abakugiriye nabi abakwiciye nawe ntabwo uzahabwa ubwami bw'Imana dukwiriye kubabarira abanzi bacu batugiriye nabi ndabyibuka ndumva ari uko ayo magambo yavugaga nibwo butumwa yarazanye ntabwo nzi ko nahagurutse gusa Imana yanyeretse ububi bwanjye nkeka ko nanjye nagiye mba mubi nta bindi byaha bine naragiyemo ariko nari nsigaye numva nanze abo bantu bitabahutu nkumva hari ibintu byinshi rero Imana inyereka ko udakunda mwene se nawe ari umwicanyi aho niho nagurutse ndawongera ndakizwa nsaba Imana imbabazi ariko nkumva ari nko kwihohora nabwo numvaga mu by'ukuri bifashe gusa nyine nkumva indi hejuru nta kindi nakora nyine ngomba kuyisenga ndabyibuka rero nanjye narayigerageje nawe ubwiye nti niba uri Imana rero uriho ugende uremo umuntu sinzi uko ubigenza mu Mana bwawe mu ibyangombwa byose yuko ari mwene wacu azaza dukure muri urukundo nibyo kintu Imana yarakibonye ikabona ari ikintu gito cyane ntabwo nari nzi ko tugira imiryango yari yaragiye 59 tugere baje kumenya amakuru ko hari abana basigaye bagenda bazenguruka ahantu hose batugeraho tugiye mu bintu byanyemeje ko ari bene wacu kumva ntabwo nari mbazi bazanye batweretse amafoto iwacu bagiye muri Congo n'i Burundi kubatahira ubukwe mbona ayo mafoto sinyazi ikindi sinari niyizi ndi umwana mutoya najyaga mpora mbazi iwacu kuki ntagira ifoto iwacu bakambwira ko nagiraga amafoto menshi ariko uko abantu bagiye bayatwara bashiguka nkuze nta foto yanjye ndi umwana icyo gihe rero nibona ndakana gato mpagaze iruhande rwa papa na mama numva ni igitangaza ni ibyo binyemeza ko ari iwacu ko ayo mafoto sinari nyaza nihuse rero Imana yabanye natwe turagenda tujya kurererwa mu iyo miryango ntago byatubereye byiza numvaga imiryango izatubera nyine ababyeyi ariko twabayeho mu buzima bubi bugoye umuntu atavugira aha muri iri teraniro nakuze rero numva abo bana batazakura mbona bazaba udushwi nini ariko Imana ishimwe Imana ifite ibere Imana ironsa Imana ifite intungamubiri izikurera ndayishimiye muri iri teraniro uko yabareze abo bana barakuze abasore yumva reba mbona imirimo y'Imana mbona Imana bundi bushya
yanshoboje kwiga ntago byari byoroshye numvaga nziga nkarera bene mama ntago nateganyaga gushaka kuko numvaga nta muryango natumira nta nuwankorera ubukwe imana ariko ikanyemeza ikajimbwira ndabyibuka niga muri secondaire nko mu wa kabiri imana yaraje iransanga ndi gusenga muri toilette twigaga mu kibikira tutemererwa gusenga nyine bigaragara bakoraga amazamu tugasengera muri toilette kandi ucecetse nta urusaku aho hantu imana ivugana nanjye nta buhanuzi nta bindi ivugana nanjye imbwira yuko umugisha wanjye uri mu rugo imbwira ko zanyubakira nise nge nta muhungu nkunda nta n'urugo ngusaba mu bintu ngusaba imana numvuza ama amafaranga narera bene mama kandi numva nyuzwe gutahira abandi ubukwe bose icyo sinzakikurenganyiriza ariko imigambi y'imana yari myinshi kuri njyewe ndashima imana mu rugendo rwo gukira no komoka kuko aho twari tuteganye twatekereza gukomorerwa siwo twomorewe ariko ndashima imana yampaye umuryango yampaye urugo nazanye n'umutware wanjye nawe nahaguruke mu murebe imana yaramushoboje imana iko mugishicarire imana yaramushoboje urugendo rukomeye kurira abo bana ndabyibuka ko mu bitwikururwa baza kuntwikurura bazanyemo babana njya gushaka rero nge twaragendanye ijoro rimwe naraye iwo mu byitwurugo rwanjye nabo bana twari kumwe mu byukuri bumvaga ko bo bansenyeye ntarahagera ariko wari umugambi w'Imana kuko ya mutware yari yarabyemeye ko azabarera tutazabana atabarera kandi tubana yari yarabubakiye annexe abazabamo rero iryo joro ndabyibuka kwa mabukwe baraye bateka bazana ibiryo kuko abana bari bana bakingiranye ntibatashye ubukwe bwanjye kandi urumva mu bukwe sinari nemerewe no kubaza ngo bari hehe ariko arabakira kugeza uyu munsi wa none yababereye umubyeyi mbona atari nk'abaramube yabafashe nk'abana be kuko twese yaratureze nanjye nari umwana muto cyane nubwo nari nariyongereye imyaka ariko nashatse mfite 19 urumva rero nari umwana araturera ibyo byose aratumanajinga hamwe n'umwuka wera ujye uyobora abantu nta masenge nari mfite nta mama wacu basigaranye na marume wacu umwe ubwo mu isi kwa mama niwe tugira natwe nitwa afite mu isi kwa papa uretse abo bana ba data wacu bari baragitanu 9 data wacu yarapfuye nabo nibo tugira ngo kuko byaye bigifashe ndashima imana rero yagiye inkomeza imana idukomeza mu makuba yacu kugira ngo tuzakomeza abandi natangiye urugero rwo kurira urugendo rwo kurera ndi umwana muto ndabyibuka n'abandi baje maze gushyingira nk'abana 8 twabanye mu nzu uyu munsi ubu turi abantu 9 ndabishimira imana ko icyo kintu yakinshoboje nari mfite umutima ukomeretse nagombye kuba nta muntu nagirira impuhwe na bene mama birashoboka ko ntari kubagirira impuhwe ariko Yesu sinzi ukuntu akora yandemyemo umutima wo kwakira umuntu ubabaye umuntu uko mbishobojwe umuntu wese ubabaye mba numva namugirira neza kandi Imana izabinshoboza mba numva afite proje nini yo kuzagirira neza abantu bababaye bakomeretse ndashima Imana rero yagitwomora muri ubwo buryo Yesu yarambwiye mbisobanukiwe vuba dushobora gusenga duterana ariko dufite ibikomere bitandukanye Yesu yarambwiye ngo igihe kimwe arambwira ngo este wampaye ibintu bikurushya ibintu bigukomere ibyo bikomere nari nzi ko Yesu yapfiriye ibyaha gusa ariko Yesu yemora n'ingoma z'umutima ibintu utagizemo uruhare Yesu arabyomora arambwira ngo ninjye ufite ibitugu byikorera imisaraba yose n'imibabaro yose n'intimba zose wagize ndashimira Yesu ko ajya abasha kuturuhura tukagenda turuhutse kandi tugihagaze mu bintu binanize Imana ishimwe ndayishimira kurwo rugendo yagendanye nanjye ihagararana nanjye bana barakuze nanjye numva mbereyeho abagiye nanjye ubwanjye numva mbereyeho Imana muri rusange kandi nshimiye Imana ikigero cyiza numva ingejejeho numva nezerewe numva nishimiye izo ntambara zose Yesu yashimiye kunyuzamo kuko yanteguragamo kuzaba umuntu ukomeye uzafasha n'abandi iyo mbona abo bana bakuze bari mu ngo zabo kandi turacyari kumwe ntibarashaka numva ari ishimwe rikomeye ikintu Imana yankoreye kidasanzwe rero mu ijambo rimwe kuko iminota yo yagiye ndagira ngo mbahumurize mukomere abantu bagezweho n'ibyo bibazo bikomeye byo muri Jenoside nta ruhare twabigizemo kandi bapfuye bazira uko baremwe ariko ndashima Imana yuko turiho kandi turi mu gihugu cyiza gifite umutekano
gifite amahoro kitwumva uvuga ukumva ubu ndaryama ngasinzira ntabwo ndara nishikagurika hari imyaka yageze yabayeho hagira ikintu gikubitanaho parere nko muri korari nkaba ndakushije ndaryamye hasi ariko Imana ishimwe kugenda dukiza haleluya ndumugabo wo guhamya ku Imana ikiza ibikomere by'umutima ndumuhamya ndumugabo wo guhamya yuko Imana igira neza umuntu akiri no mu mibabaro Imana igatanga ibyishimo Imana igatanga umunezero ndumva nasoreza ahangaha turabashimiye bayobozi kuduha umwanya Imana ibaha umugisha ikatusenge dukomeze hata mu izina rya Yesu turagushimiye kuri Imana yahagararanye natwe mu gihe cy'icuraburindi kibi mu gihe tutabonaga umuntu mu gihe tutabonaga ikintu cyose cyadutabara wabaye umutabazi wacu wabaye umurengezi wacu watubereye Imana uri Imana y'amanywa ukaba Imana y'ijoro turabigushimiye kukuri Imana yacu uyu munsi mwami tugushimiye ibyo wakoze mu banyarwanda tugushimiye intambwe tugejejeho icyubahiro n'ikibi cyawe twaje tuje kuvuga imirimo yawe niwe wabikoze niwe wahagaze niwe waturinze muri ya mihoro myinshi n'imbunda nyinshi mu bintu bikomeye mu mvura nyinshi ndagushimiye kuba wacyuye igihe cyabo cyarageze urabacyura kandi wabonye ari byo byiza natwe ukomeje kuturindira muri iyi si turagusabye ngo dukomereze amaboko twambike imbaraga uzaduha iherezo ryiza uzaduhe kurangiza urugendo mu mahoro kandi utwizeye wishimiye yuko waduhuje n'umugambi wawe uzaturinde guhusha umugambi wawe tukiri mu isi kugira ngo ukiwa turemeye mwami dukomeze kuba cyo izina ryawe nirihabwa icyubahiro muri byose amen.